mbahaye ikaze muri rakonesanse yacu uyu munsi ni munyemere akakanye tugaruke ku kamaro ko guseka mu buzima bwawe nitwa Theoneste Munyembabazi ikaze kuri mwese hari abantu benshi mu buzima bwabo bigoye kubona baseka ise waruzi ko guseka bifite imimaro myinshi itandukanye ku buzima bwacu ubushakashatsi bwinshi bwagaragaje ko iyo umuntu arimo guseka umubiri uhita urekura umusemburo ushinzwe kugabanya uburibwe witwa endorphine uyu musemburo wa endorphine ushinzwe kugabanya uburibwe ndetse ubushakashatsi bwerekanye ko abantu bakunda kwitabira ibiganiro bijyanye n'urwenya imibabaro yabo yagabanyutseho nibura 10% ugiranyije n'abatitabira ibiganiro by'urwenya guseka kandi byongera amahirwe yo gusaminda kuko ubushakashatsi bwerekanye ko 16% y'abagore bakunda guseka basaminda vuba ugiranyije n'abatabikora guseka kandi byongera ibyishimo mu buryo butandukanye ndetse bituma umuntu agabanya umunaniro bityo akaruhuka guseka kandi bifasha ibice byinshi by'umubiri kuruhuka bityo amaraso akabasha gutembera neza mu mubiri uko bikwiriye ntabwo kandi twakwibagirwa kubabwira ko guseka byongera iminsi yo kubaho reka nsoze mbashimira ku kuba mwabanye nanjye bifuriza umunsi muhire nitwa Theoneste Munyembabazi reka mbabwire nti obrigado